Haleluya. Yesu ashimwe. Inshuti zanjye cyangwa se bavandimwe nkunda, tegumye kunezezwa n'umwanya murimo mutanga mukurikira ibyigisho, kandi gumye kwishimira yuko Imana igumye kudufatikanya hamwe mwebwe nanjye kugira ngo turusheho kumenya ibyayo. Umusanganyamatsiko dufite y'ibyigisho twatangiye y'amateraniro yacu arimo asobanura guhishurwa kwa Kristo mu isezerano rya kera n'irihe. Isi ikeneye kumenya ubu butumwa, kuko abantu benshi hari igihe bayobywa bakabeshywa, ugasanga rimwe na rimwe batwaye ibintu uko bitari, ariko Bibiliya ntibeshya kandi ifite ko yabisobanura. Ndashima Imana rero ko yaduhaye ibihe byiza byo gusabana nayo mu byanditswe byera, yaduhaye ibihe byiza byo kurushaho kumenya ukuri, kandi irifuza cyane ko buri muntu wese amenya ukuri kandi ukamubatura. Bavandimwe nkunda rero, muzi ko nta kimana izakora itabanje kuduhishurira, nta kimana izakora itabanje kutwereka ukuri kwayo. Yiteguye gukora n'ibirenze ibyo dutekereza kandi tumenye ukuri. Rero ndashima Imana ko irimo duha amahirwe, aya mahirwe rero irimo duha byanga bikunda bizasoza tumenye ukuri kandi kuri kuzatubatura. Rero bavandimwe, nta kindi kintu navuga si byo gusenga tukajya mbere, kuko umugambi w'Imana ni muremure cyane kuri twe, kandi irifuza ko uzasozwa ku buzima bwacu. Reka mbere ko tujya mbere, ubwo dukomeje icyigisho gikurikiyeho kiyongera ku cyo twatangiye, cyane ko ibyigisho byacu biracyakomeje, kandi ko tugenda turushaho kubitega amatwi tuzamenya umugambi wa Satani wo guhishurwa kwa Kristo. Mureke dusenga Imana. Mwami Yesu, wahozeho kandi uzahoraho, habwa icyubahiro. Utugiriye neza, utugaruye mu ijambo ryawe. Imitima yacu yararagiye yose uyigarure ku bw'ubuntu bwawe. Umwuka wera afashe buri muntu wese, kandi umuntu wese uteze amatwi ibyigisho, juru we uzabisobanura. Kandi ijuru zarushaho kutubamo imbaraga nyinshi cyane zizadufasha gufata imyanzuro myiza, kugira ngo tuzarushaho kukugana kandi tukugane burundu tutafite kujya gusubira inyuma, mu izina rya Yesu. Amen. Iyo urebye Bibiliya ukareba umugambi wayo, ugasobanukirwa n'ikimana ishaka ku bantu bayo, nta kindi kirabura gishobora kuyobora abantu usibye ijambo ry'Imana. Inshuro nyinshi usanga abantu Bibiliya imeze nk'aho nta gaciro ifite, ariko ukeneye kugahabwa, kuko niba ari igihe ibyo Bibiliya yavuze byose birimo bisohora, ni iki gihe cyacu. Bavandimwe, dukeneye kwita cyane kuri ibi bintu kurenza ikindi gihe cyaba cyarabayeho. Turi kusanga mu byigisho byacu no turi ikigisho cya kabiri, ikigisho kivuga ngo guhishurwa kwa Kristo mu isezerano rya kera n'irishya. Bavandimwe, twahereye mu isezerano rya kera turagana muri rishya, kuko Kristo yaba yarahishuwe gute. Kubera iki? Hari isomo twatangiriyeho, tugumye gutangira riri mu Batesalonike igice cya Tesalonike igice cya kabiri umurongo wa 3. Ngira ngo muzi ko turitangiraho mu byigisho byose, kuko Yesu niyo magambo yavuze ko atazaza urya munyabugome atarahishurwa. Reka turisome, ntacyo bitwaye. Urwa kabiri rwa Tesalonike igice cya kabiri umurongo wa 3. Ntihakagire umuntu uboshya uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa ari umwana wo kurimbuka. Turimo tureba insanganyamatsiko iri mu ngo irimo ivuga ngo kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa. Ibi bisobanuye iki rero? Bisobanuye ko mbere ko Kristo aza hagomba kubanza kubaho ikintu bita kwimura Imana, kandi urya munyabugome akageza gute? Agahishurwa. Bavandimwe rero, ibi bintu bizamenywa n'abantu bari mu ijambo ry'Imana. Nibo bazamenya umugambi w'Imana, banamenye guhishurwa ku munyabugome, kandi banamenye kwimura Imana icyo ari cyo. Rero mu cyigisho cyabanje muribuka neza ko twahereye mu ijuru, impamvu Satani yakoze ibyo yakoze byo kurwanya Imana, akarwanya amategeko yayo. Ariko ndashima Imana yuko byarangiye Imana inesheje. Ndaneshe twabonye mu byahishuwe, isomo ryo mu byahishuwe igice cya 12 umurongo wa 7, mu ijuru y'intambara.
ntambara yarabaye, ndashima Imana ko Mikayeli yayirwanye, kandi ndashimira Imana cyane ko yayinesheje, kuko yayinesheje mu ijuru, niko yifuza no kwineshereza mu mutima wanjye, niko yifuza no kwineshereza mu mutima wawe. Rero ku cyigisho tugiye kujyamo, guhishurwa kwa Kristo mu isezerano rya kera n'irishya, ni muri yose abanyamatsiko y'ibyigisho byose. Kandi niba rubishije cyambere, ndaguhamagara kumva n'icya kabiri, kwaguhamagara kuza kurikira n'icya gatatu, kazaguhamagara kukurikira n'icya kane, kuzageza tumenye neza nyirizina uko bigomba gusoza bigenze. Ibi bintu bizatuma abantu bamenya ukuri, kandi ukuri kuzatubatura. Reka tujye mu itangiriro, turi mu isomo cyo guhishurwa kwa Kristo mu isezerano rya kera n'irishya. Isomo ryo mu byahishuro dutangiza 11:7, mu ijuru habaye intambara biturukije mu kutumvira amategeko y'Imana. Mu Batesalonike ngo ntabwo urya munsi uzaba kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugoma atarahishurwa. Ibyo bivuze ngo iki? Bisobanuye yuko hagomba kubanza insanganyamatsiko kuri Kristo, ariko nta yindi yo kwimura Imana. Ese azimura Imana ate? Ese Imana azayibona he? Ese Imana ituye mu kihe gihugu? Ese Imana ubundi iteye ite? Igisubizo nicyo tugiye kureba. N'ubundi nk'uko yashatse kwimura mu ijuru akura amategeko yayo, reka turebe ko mu isi uko nabwo azabigenza. Itangiriro igice cya kabiri, ushaka igice cya mbere ku murongo wa 26. Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu asa natwe, batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye. Bavandimwe, ndanezezwa cyane ko Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo, kandi afite ishusho yayo niko Imana yamuremye. Yamuremye imugira umutware, imugira umuntu w'igitangaza, agomba kuba umuyobozi w'ibintu byose biri mu isi. Satani yari munsi y'umuntu, kuko umuntu yari yaramuhaye, Imana yarahaye ubushobozi umuntu ngo ajye atwara na Satani. Haleluya. Mu bintu byagombaga gutuma umuntu atwara ibiri mu isi yose, hari harimo na Satani. Bavandimwe, ntabwo umuntu yahaye gutwara amafi yo mu nyanja gusa, ntabwo umuntu yahaye gutwara ibiri mu isi gusa, na Satani ari mu isi Imana yari yamuhaye ubushobozi bwo kumutwara. Umugambi w'Imana kubera ko wari mwiza cyane kandi utangaje, usome gutangira igice cya kabiri ubona ko Imana yabigenjeje neza, maze kureba umuntu ingobyi muri Edeni, ingobyi muri Edeni gitangaza. Hari abantu benshi uyu murongo ugira ngo wumvikane neza. Bavandimwe, ingobyi muri Edeni abantu bajya bayitekerezaho cyane, ariko ngira ikintu nyivugaho gitangaje. Uwiteka Imana yacege ingobyi muri Edeni iruhande rw'iburasirazuba, gutumita igice cya kabiri, imaze kureba umuntu. Umurongo wa 7, Uwiteka Imana irema umuntu mu kugwa hasi, imumekera mu mazuru w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Umurongo wa 8, Uwiteka Imana ikeba ingobyi muri Edeni mu ruhande rw'iburasirazuba, yishyiramo umuntu yaremye. Bavandimwe, nagira ngo ibintu byumve neza, kuko dukeneye gusobanukirwa n'ijambo ry'Imana. Ntabwo ingobyi Edeni ntabwo ari isi, ntabwo ingobyi Edeni ari isi. Oya, isi yari imaze gutunganywa ari nziza, ariko Uwiteka Imana ikeba ingobyi. Haleluya. Ikeba ingobyi Edeni iruhande rw'iburasirazuba, irangije ishyiramo umuntu yaremye. Bavandimwe, nagira ngo musobanukirwe n'ingobyi Edeni. Ndashima Imana ko Imana yashyize umuntu mu ngobyi Edeni, kandi uyu munsi wa none irifuza kongera gusubiza umuntu mu ngobyi Edeni, aho tugomba kubana n'Imana ubuziraherezo. Ingobyi Edeni ndimo mbabwira nshuti zanjye, bavandimwe, ntabwo ingobyi Edeni ndimo mbabwira ari isi. Oya, ingobyi Edeni nagira ngo tuba tujye muri Ezekiyeli tubanze turebe iyi ngobyi, muyumve neza. Dukeneye gusobanukirwa n'umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana nuko umuntu akagira ishusho agasa nayo, yarangiza biratangaje ikamutuza mu ngobyi Edeni. Bavandimwe, ingobyi Edeni Yesu Kristo cyane 28 nagira ngo muyumve. Wahoze muri Edeni yango by'Imana. Nagira ngo manze mwumve ngo by'Edeni. Wahoze muri Edeni yango by'Imana. Umwambaro wawe waribuye byose y'igiciro cyinshi, n'amabuye yose muri gusome hariye nkuko twayasomye.
Satani akiri Lusuferi yahoze muri Edeni yango by'Imana. Bafana mutega amatwi tujyane. Edeni rero no mu ijuru yari ihari. Niyo mpamvu Satani yahoze muri Edeni muri yango by'Imana. Bavandimwe, aha hantu mwumve neza. Aha niho muzasoma ngo wari warasigiwe kugira ngo ube umucyo utwikira kandi nagushyizeho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana wagendagendaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Kugira ngo mwumve agaciro, ingobyi Edeni ni inzu y'Imana ibamo. Imana niho yakebye iraza tuzamo umuntu. Kugira ngo mubyumve neza, reka tujye mu bakurambere n'abahanuzi. Reka tusome ku ipaji 33 turimo turareba gahunda ingobyi Edeni. Nuko ndasijya neza ayo magambo, ariko byanga bikunda ndabasomera kuko arahari. Mbere kumwuzure kujya cyo kwa Nowa ugerwaho kugira ngo ugwire isi, ikiganza cy'Imana cyazanye ingobyi Edeni nicyo cyayizamukira cyo cyisubiza mu ijuru. Amagambo aretse bakorwa n'abahanuzi ndibo yabashakire, ntabwo bisi nyabona, ariko ndibo yabashakire nzayabaha mu kigisho gikurikiyeho ntacyo bitwaye. Kugira ngo bereke ko ingobyi Edeni rero hari ahantu hadasanzwe Imana yari yateganyije ko abatuye mu isi iyo adabaza gumye kumva iyo yari inzu, niyo yari inzu ya Adamu. Muri make bisobanuye ngo iki? Nk'uko ubuturo bwera bwo mu ijuru bw'Imana, munyumve neza, nk'uko Imana yari yarashyize ubuturo bwera bwo mu ijuru aho Imana iba, yongeye kugira umuntu impuhwe kuko Imana imukunze imuha ubuturo bwera bwo mu isi, aribyo bwitaga ingobyi Edeni. Ndabamenyesha ko ahantu ubuturo bwera bwo mu ngobyi Edeni ni Imana yaganiriraga n'umuntu. Mubyumve neza, ni Imana yasagaga abantu bayo, ni Adamu na Eva babaga. Ni naho muri ngobyi Edeni niho abamarayika basagaga Adamu bakaganira imbona nkubone. Ni Imana yazaga imbona nkubone. Ikimenyi kizabibabwira, igihe Adamu yacumuraga akavayo bahise bamukura mu ngobyi Edeni, kuko nta muntu wemeye kuba mu buturo bwera bw'Imana afite icyaha. Ingobyi Edeni rero bwari ubuturo bwera bw'Imana, aho Imana yifuzaga kongera kuganira n'abana bayo. Gwishurwa kwa Kristo mu isezerano rya kera nirishya niyo sagari mutwe byigisho. None turi mu itangiriro. Imana rero imaze kurema umuntu mushize mu ngobyi Edeni, irangije iyo usomye muri Bibiliya mu itangiriro haravuga ngo itangiriro cyabo cya kabiri ku murongo waho wa 9, Uwiteka Imana imeze igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa, imeze n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi. Haleluya. Ndashima Imana cyane ko Imana rero yateguye iyi gahunda. Bavandimwe, gahunda z'Imana zose ni urukundo kandi ukiri kubisobanukirwa mu buryo butangaje. Uwiteka Imana imezamo igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa, imezamo n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi. Hari abantu batekereza ko Imana yamejemo igiti kimenyesha icyiza n'ikibi. Ese ubundi yagishiriragamo iki? Abantu benshi bagiye bakora kubyibaza, bakati se ubundi kugitashyizemo icy'ubugingo gusa? Igisubizo, Imana niwe muremyi w'ibintu byose biriho. Nk'umuremyi rero agomba gushyira amabwiriza agenga ibyaremwe. Niyo mpamvu aha Imana kugira ngo umuntu agirirwe amahirwe, munyumve neza, agirirwe amahirwe amenye umugambi w'Imana kandi Imana izamugeze ku rugero rwo hejuru, yagombaga guhora yumvira umuremyi. Rero hagombaga kubona amabwiriza agomba kumugenga mu ngobyi Edeni. Amabwiriza agomba kumugenga mu ngobyi Edeni yari ayahe? Yari ayo kategetse kurya ku biti byose byo mu ngobyi Edeni, ariko abuzwa igiti kimwe kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Bavandimwe, kureba ikigisho cyumvikane gucurwa kwa Kristo mu isezerano rya kera n'irishya, ese bihuriye hehe n'ikigisho? Umuntu mu butware bwose yari yarahawe gutegekamo na Satani, kuko Imana mu byamuhaye rero yararimo. Umuntu yari umutware ubasha gutwara ibintu byose, akabasha gutwara ibyaremye ndetse n'umwanzi arimo. Reka babwire bavandimwe, ubu butware umuntu yaremanywe, Imana irifuza kumusubiza abana b'Imana. Haleluya. Ubutware bwo gutegeka icyaha
ubutware bwo kunesha Satani. Niyo mpamvu Yesu avuze amagambo akomeye muri Yohana ngo nimanika hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Arongera avuga amagambo ngo dore umutware w'ab'isi abaye igicibwa. Izo mbaraga z'ijuru, izo mbaraga zatumye Kristo amunesha, nizo Yesu yifuza guha umwana we wese. Aha rero iki giti kimenyekanisha ikize n'ikibi, abantu kenshi kigiteza ibibazo, ariko nta bibazo kigombye guteza. Kubera iki? Igihe Imana yakibwiraga Adamu na Eva kavuga ati iki giti nimuzakirye, iki giti nimuzagikoreho, ndashaka kuvuga amagambo akomeye cyane kandi munega amatwi neza mu nyumve. Ndashaka kuvuga amagambo atangaje kandi munega amatwi neza mu nyumve. Igihe Imana yavugaga ngo ntimuzakirye ntimuzagikoreho kuko umunsi mwakira no gupfa muzapfa, reka mbabwire ikintu gitangaje. Kiriya giti cyari igiti kimwe n'ibindi byose. Ntabwo cyari igiti wavuga ngo ni igiti kidasanzwe. Oya, cyari igiti kimwe n'ibindi byose. Aho kuva ikintu kidasanzwe kuri kiriya giti cyangwa kubabwira Imana yashyizeho. Reka mbaho urugero kugira ngo byumve neza. Njye kuza ntanga ingero hajye navuga ibintu ugasanga wenda biri hejuru cyane abantu bose babyumva. Reka mbaho urugero. Buriya mu rugo iwawe cyangwa se wanjye uramutse wabwita ibintu byose mujye mubikuraho nta kibazo, ariko ukazafata wenda nk'ikaramu ukavuga ati iyi karamu mureba ntihazagira umuntu uyikuraho, ntihazagira umuntu uyikuraho, iyi karamu muzayihorere. Buriya mu rugo iwawe ikaramu yatangira guteza ibibazo. Avuga ati ariko se ubundi papa cyangwa se mama kuki yatubujije akaramu tuyikoreho, irakaramu itandukanye n'izindi karamu. Abantu bose batangira mu rugo aho babivugiye, abantu batangira kwibaza impamvu iyo karamu wayivuze. Ati rwose irakaramu kubera iki yivuze, ugasanga yatangiye guteza ibibazo kandi ari ikaramu isanzwe. Ariko umva icyo Imana yakoze kuri icyo giti. Amagambo wavugiye ku ikaramu niyo yateje ikibazo naho ikaramu yari isanzwe. Abura rero igiti kimenyekanisha ikiza n'ikibi, umva nta hantu cyitandukanye n'ibindi biti, ariko amagambo Imana yakivugiyeho. Reka mbabwire ikintu gitangaje. Ngiye kuvuga amagambo aremereye cyane kandi bantu muneza amatwi muyumve neza dukurikije turimo twerekeza mu nsanganyamatsiko yacu. Adamu na Eva Imana yababujije kurya ku giti rwose, iyo babuze gusoroma ku mbuto ngo barye. Ariko ahubwo reka mbabwire ngiye ikintu gitangaje nasubiye muri uno murongo. Ahubwo Imana yari yabahaye kurya kuri kiriya giti, ariko ntibaryaga imbuto, ahubwo baryaga amagambo acyanditsweho. Haleluya. Imana imbabarire ibintu muzabyumve kandi imbabarire iki cyigisho kizumvikane. Bari babujijwe kurya ku mbuto z'igiti, ariko amagambo akiriho bayaryaga buri munsi. Ahubwo kurya amagambo acyanditsweho kuri iki giti yahitaga bashoboza kujya kurya ku giti cy'ubugingo. Haleluya. Amagambo aremereye cyane, ijuru ndongera nisubiremo ariko kandi ijuru zayumvikanisha. Gusa yari yakibumubuje pe kukiryaho, ariko hari ibyo baryagaho Imana yari yarashyizeho ni amagambo acyanditsweho. Reka nongere mbaho urugero kugira ngo ibintu muzabyumve neza. Iyi karamu papa yashyize aha cyangwa mama akavuga ati ntimuzayikoreho, mwabana muzayirinde, n'ibyari abana babuzwa kuyikoraho. Iyo umwana aje akayireba ahita yibuka ya magambo yose umubyeyi yayivugiyeho cyangwa undi muntu wavugiye kuri cya kintu yakubujije gukoraho. Ndibutse yaravuze ngo sizagikoreho, sizakirye, sizageze gute. Ibyo rero bikahita bituma biguha ubushobozi bwo kureka rya kosa wari ugiye kugwamo. Amagambo rero Imana yavugiye kuri kiriya giti, iyo Adamu yagiraga gikubisha amaso yahitaga yuko ibyo Imana byose yavuze kandi akahita yubaha ibwirizwa by'Imana akajya kujya ku giti cy'ubugingo. Bavandimwe, kiriya giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi cyari gifite uruhare mu gutuma Adamu arushaho gukura. Cyari gifite uruhare mu gutuma Adamu akura. Kubera iki? Kuba cyari kirimo hariya akareba akibuka ko Imana yakimubujije byatumaga arushaho akura buri munsi, arushaho kumvira Imana. Buri munsi arushaho kumvira Imana. Buri munsi arushaho kumvira Imana. Haleluya. Umunsi yaretse kumvira Imana akareka kurya amagambo akiriho ahubwo akarya amatunda, nibwo munsi yabushije ishyano. Mwisho kwa Kristo musabye byakira. Isomye itangiriro cyo cya gatatu no turi ubwo twasimbutse tujye kuri amagambo atangaje. Umurongo wa mbere, umuntu yarameze neza arimo ngo bya Edeni, ntabwo tuzi imyaka Adamu aho ngeze isoma mu bushakashatsi ndimo nakoze, sindamenya imyaka Adamu yamaze,
ari mu ngobyi ya Edeni. Ntabwo rwose icyo tuzi gusa nuko yahabaye ari kumwe n'umugore we bameze neza nta cyaha, nubwo Bibiliya itagaragaza imyaka bahamaze, ariko nta gushidikanya kuko bahamaze iminsi runaka, Imana niyo yizi. Ariko twabonye ko bacumuye batarahabyarira, bacumuye nta mwana barahabona, bari bafite bahuye n'ingorane ba Adamu. Urebye Adamu w'Imana yapfuye atabyaye. Adamu w'Imana iyo urebye muri iki gice cy'itangiriro yapfuye atabyaye. Cyakora Adamu kwa Satani we nyuma y'uko akoze icyaha yaje kubyara, abyara Kayini. Nibyo tugiye gukomeza tureba, ariko so ngendereye cyane, reka tujye ku murongo igice cya 3 umurongo wa mbere twumve Satani ibyo bintu amaze kubona umuntu amaze kuremwa. Nkuko tubibona mu bakurambere n'abahanuzi, yageze ishyari, ntiyishimye, kubera ko yanze ubwami bw'Imana bwo mu ijuru, agashaka kubukuraho bikanga. Ntabwo yigize anezerwa, yahubwo yashatse gukora ibishoboka byose kugira ngo ubwami bw'Imana n'ubundi yanze mu ijuru atangire kubwangiza no mu isi, abwangize n'abatuye isi. Yakoze iki? Tangiriro igice cya 3 umurongo wa mbere. Inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Bibiliya ikoresha ijambo uburiganya, abarusha kubyumva nabi bakagira ngo hari kuki Imana yabaremanye uburiganya inyamaswa, kandi isi itaragiraga icyaha, isi yari itunganye. Kubera iki? Basobanura mu bakurambere n'abahanuzi, baranditse ngo niyo yari inyamaswa nziza kurenza izindi zose. Ariko Bibiliya yandika ikoresheje ijambo kugira ngo byumve neza, niyo yari inyamaswa nziza kurenza izindi zose. Reka bakwiye bitangaza, inzoka niyo yonyine mu nyamaswa zose yarabagiranaga, ngo izuba ryarengaga irabagirana nka zahabu ibengerana, ibishishi bye byatumaga irabagirana. Ikindi, inzoka yaragurukaga, buri nzoka yagiraga amababa. N'uyu munsi wa none mu Rwanda hari inzoka zifite ayo mahirwe yo kuba zikiguruka, murazizi. Abizi by'inzoka murabizi cyane, hari inzoka ziguruka. Inzoka yaragurukaga, yaritangaje, kari akanyamaswa kiza cyane karabagirana. Niyo ngo uburiganya, niko Bibiliya y'Ikinyarwanda gikennye, ariko ntabwo ubundi buriganya bundi yari ifite, ahubwo ubwiza bwayitandukanyaga n'izindi nyamaswa mu ishyamba byatumye Satani yifashisha cyane. Ikindi, inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yavuze iti nimuzanye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Bavandimwe, biratangaje cyane. Ahantu bitangaje, Imana mu ijuru, Rusuferi yabaye uwa mbere mu kugoreka amagambo y'Imana. Ageze mu isi arongera yifashisha amagambo y'Imana, n'undi atangiye kuyagoreka. Mwumva ko rubiri itangiye. Ni ukuri koko biratangaje. Imvugo ya Satani ihora ari imwe gusa, itahubwo n'abantu baba mu ijambo ry'Imana. Abantu barya nta buryarya, bose Imana izabahishurira ukuri. Sindi buvuge amabwiriza Imana yarabahaye, reka njye ku mugambi wo guhishura kwa Kristo, umugambi yari afite nyirizina. Umurongo wa 2, uwo mugore arasubiza ati, imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi n'iz'Imana yatubwiye iti ntimuzazirye, ntimuzazikoreho mutazapfa. Uyu murongo tugezeho mu witondere. Uyu murongo tugezeho mu witondere. Ndagira ngo sabe buri muntu wese ufite Bibiliya kubumbura akawucakaronga akawiga yitonze, kabona nubwo ari byo ntawe uvugaho byinshi, wowe ijuru izagusobanuraho byinshi. Baranditse guki, iyo nzoka ibwira umugore iti, ngiki kibwirizwa cya mbere Satani yabwirije mu isi. Nk'uko yatangiye disikuru mu ijuru y'ikinyoma, aha niho yatangiye ubugome bwe, atangiye kugaragaza abatuye isi. Iyo nzoka ibwira uwo mugore iti, gupfa ntimuzapfa. Iri jambo riremereye, kandi iri jambo Satani yavuze ngo gupfa ntimuzapfa. Iri jambo rifite agaciro karemereye. Iri jambo, iki kinyoma n'ikisi yose yubakiyeho, gupfa ntimuzapfa. Ngiki kibwirizwa cya mbere Satani yabwirije isi, gupfa ntimuzapfa. Muri make atangiye gukuraho amategeko n'ubundi y'Imana. Gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko ku munsi mwazireho amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Iki kinyoma kugira ngo mucyumve neza,
iyo usomye mu ntambara ikomeye ukareba ku ipaji 360 bagaragaza ko Satani nyirizina. Reka tusome twumve wenda tuyavuga mu mutwe nabyo bavandimwe najya ngo mwumve ko Satani nyirizina ibi bintu n'ubyibereyeho yiteguye kurwara intambara idasanzwe kugira ngo abantu abayobye burundu. Gupfa ntimuzapfa nicyo kibwirizwa cyane mu mateka ya Bibiliya, nicyo kibwirizwa gikomeye kurenza ibindi bintu byose yabwirije. Kandi reka babwire, nicyo kibwirizwa cyahaye agaciro kurenza ibindi byose, nicyo kibwiriza uyu musoro n'ikiyoboye isi. Gupfa ntimuzapfa. Barandika ngo Satani yoheje umuntu gukora icyaha nk'uko yoheje abamarayika kugomera Imana, kugira ngo abone abo bafatanye mu mugambi wo kurwanya ijuru. Bavandimwe, Satani n'uwoheje abamarayika yosha n'umuntu kugira ngo bungikire hamwe ryo kurwanya abo mu ijuru. Nta kutumvikana kwari hagati ye n'abamarayika bagomye ku byerekeranye n'urwango bari bafitiye Kristo. Nubwo mu bindi batahuzaga, biyungiye kurwanya ububasha bw'ubutegetsi bw'isi n'ijuru. Oya, biyungiye hamwe kurwanya ububasha bw'ubutegetsi w'isi n'ijuru. Bavandimwe, Satani iyunga ryose ry'amadini yo mu isi rimashyiraho, iyunga ryose ry'amareta yose ngo yegeranyije, nta kindi agendereye ni ukugira ngo yiyungirire abantu hamwe atangira arwanya umutegetsi w'isi n'ijuru. Niyo mpamvu yari akeneye abayoboke, yashyizeho imbaraga nyinshi. Reka babwire, ngiye kuvuga ikintu kiremereye. Mu ijuru Satani niwe wakoze ibibwirizwa bwiza abamarayika yabagusha. Mu ngobyi ya Edeni niwe wigiriye, ntabwo atumye abamarayika niwe wigiriyeyo, asanga Adamu na Eva biragira n'abagushije. Mu nkunduro yo gukuraho amategeko y'Imana niwe ugiye kwiyizira, kandi ntabwo uzamurokoka utabanye n'Imana. Ndababwiza ukuri ko ibi bintu biraremereye, gushobora kwandika iki kintu gikomeye cyane. Satani ni umugambi wo kuva mu ijuru kandi uzakomeza. Ariko ubwo Satani yumvaga itangazo rivuga ko hagati ye n'umugore hagomba kuba urwango ndetse no hagati ye n'abazamukomokaho, nibwo yamenye ko umuhati we wose wo guhindanya ishusho ya mwene muntu uzagira icyuko mu nkokora. Haleluya! Ko hari ubwo umuntu yazabashishwa kwiganzura imbaraga ze agahabwa kunesha. Urwango Satani yandikiremwa muntu rwarabyutse bitewe n'uko binyuze muri Yesu Kristo. Ikiremwa muntu nicyo shingiro ry'urukundo n'imbabazi z'Imana. Yifuza kugwariza umugambi w'Imana no gucungura umuntu. Gusabye Imana akoresheje guhindanya ibyo yaremye, yashakaga guteza umubabaro mu ijuru, maze isi yose ikuzuramo ibyago no kwiheba. Kandi yerekana ko ibyo bibi byose biterwa n'uko Imana yaremye umuntu. Bavandimwe, ibi bintu Satani yageretse ku Mana ni nabyo yongeye kuvuga ari mu isi. Ndashaka kubereka ko umugambi wa Satani ntuhinduka. Nawe niwiga ijambo ry'Imana neza ubona ijuru, uzabona umugambi w'Imana. Niba wazi ikinyoma cya mbere ati wowe gupfa bwo ntimuzapfa. Bavandimwe, gupfa bwo ntimuzapfa. Inyigisho y'imyuka y'abadayimoni uyu munsi none ifite imbaraga ku buryo abantu benshi bizeye yuko roho zabo ziri muri purgatori zigomba gusengerwa. Abantu benshi babeshwa ko batazapfa, banapfa bakabeshya ngo bagomba kubasengera bakazabona ubugingo buhoraho. Aha mukwemera n'abahanuzi kuri icyo cyigisho turimo ku ipaji 35 niho tugikomeye gusoma. Abamarayika barabahuriye ngo birinde uburiganya bwa Satani, kuko uburyo akoresha bigoye kubutahura. Bavandimwe, iyi ngene remere cyane, kuko uburyo umwanzi akoresha bigoye kubutahura. Iyo bakomeza kumvira Imana ntacyo umwanzi yajyaga kubakoraho, kuko buri mumarayika wo mu ijuru yajyaga kuza kubafasha. Iyo kandi baza gushikama bakanga ubushukanyi bwa mbere, bari kuguma mu mutekano usesuye. Ariko baramuka bemeye gushukwa bikabaviramo imbaraga nkeya kandi ntibashobore kurwanya Satani. Hari uburinzi Imana yadusezeraniye bugomba kutubaho ku buryo igihe cyose tuzahitamo kujya ku ruhande rw'Imana, Imana izaturwanirira mu buryo butangaje kandi tuzasubiza tutsinze. Aha rero kugira ngo Satani asohoze umugambi we atamenyekanye, Satani yari yoberanyije abinyujije mu buriganya bwe mu kwihindura inzoka. Niyo mpamvu nusoma Bibiliya ngo ya nzoka ya kera bita umwanzi na Satani. Uyu munsi none Satani nabubwiye amagambo ngo ajya anezezwa iyo abonye abantu bamushushanya nabi, bakamuvuga ibintu bibi,
abantu bazi ko Satani ari umuntu mubi cyane nta kintu cyiza yakora, ariko uwo mwanya ntiyawubona. Iyo ageze ahindura mwiza arabikora, yajya ahindura umuntu mubi akabikora, aza amayeri yose yo kurwanya Imana. Dusubite igitabo barandika ngo Satani yabwiye ababyeyi bacu b'abaziranenge yuko bazunguka n'ibice amategeko y'Imana. Nta kindi kintu yahereyeho ababwira bavandimwe, guhishurwa kwa Kristo mu isezerano rya kera n'irihe. Satani nk'uko yabigenjeje mu ijuru, abantu ba mbere ikintu yabatoje kwica amategeko y'Imana, kandi avuga ko bazagira umugisha nibayica. Mbese twebwe ntitujya twumva ibimeze nk'ibyo muri iki gihe. Abantu benshi bavuga ko abumvira amategeko y'Imana abo ngabo barinjije, kandi ko abatayumvira babarusha ibitekerezo byagutse n'umudendezo usesuye. Bavandimwe, amagambo mwarimbishije, abumvira amategeko y'Imana ngo ninjije. Niyo mpamvu ushobora gusura urugo rw'umuntu ukamubwira uti ngewe rero usinywa amazi adatetse, batari ko amazi adatetse twayiye, akuguhindura injiji. Nguyu umugambi w'umwanzi. Ushobora gusura umuntu ugasanga wenda yateguye ibyo kurya runaka, aho batigise n'inyama, akahita kwita injiji. Nyamara wareba soma biyo ugasanga badanyeri bari Babuloni barazanze, ukumva umuntu agashaka kuwumva. Kubera iki? Abakomeza amategeko y'Imana iteka ryose bazagumya kwitwa injiji. Muzacunge kandi muzayemugiremo ubusobanuro, ni umugambi w'umwanzi. Bira umugambi wa Satani ukomeye cyane. Iryo jwi se n'irindi se ryari ryumvikanye muri Edeni rigira riti, ku munsi waziriyeho mwagomeye ubushake bw'Imana, muzahindurwa nk'Imana. Satani yahamije ko yungutse byinshi ko yaryaga ku giti cyabuzanijwe, ariko ntiyigera agaragaza ko yari yaraciwe mu ijuru kubera gucumura. Nubwo yabonaga ko icyaha kimugejeje ku kurimbuka kw'iteka ryose, yahishe umubabaro we kugira ngo n'abandi bazawugwemo. N'ubu rero uwica amategeko ashaka guhisha ingeso ze, uwica amategeko aba ashaka guhisha ingeso ze. Bavandimwe, isanganyamatsiko y'ugushobora kwa Kristo nuko n'umuntu uko mu ijuru yabigenje, uko yahishe imigambi ye, n'uyu munsi niko arimo abikora. Arakoresha uburyarya butangaje, arimo yakoresha imbaraga z'indengakamere, arimo yanyuza kugira ngo abantu bagaragaze ko bagomba guhabwa ibyiza kugira ngo bice amategeko y'ijuru. Nuko rero uwica amategeko aba ashaka guhisha ingeso ze, ashobora kuvuga ko akiranuka, ariko uko arushaho kwikira hejuru bituma arushaho kuba mubi nka Satani. Umuntu nk'uwo aba afatanije na Satani, aribata amategeko y'Imana, kandi aba ayobora abandi mu irimbukiro rihoraho. Bavandimwe, urebe pastor wa gatatu kuba mu irimbukiro rihoraho, urebe padiri wa gatatu kuba mu irimbukiro rihoraho, urebe witegereze, urebe shehe wa gatatu kuba mu irimbukiro. Ukeneye kwitira neza, warangiza ugafata icyemezo kizima, ugasanga Imana kuko ikora muri ibiganza. Njya nibaza impamvu abantu bamara igihe kirekire bafite kwizera abantu. Mureke twizera Imana. Nta muntu twahaweho icyitegererezo, ariko usanga abantu benshi barafashe ubuzima bwabo babitse mu bantu. Aha rero bizateza ikibazo cyane. Satani rero abantu baba bagendere gushora abantu mu irimbukiro rihoraho. Ese bavandimwe, iyo murebye murabona abantu bajya mu irimbukiro rihoraho? Mbega ibyaha kuntu byabagabariwe, mbega kuntu banezerewe. Hepfo barandika ngo mu maso ha Adamu hagaragaje umubabaro, yarumiwe kandi agira ubwoba, yabajije ko uyu agomba kuba ari umwanzi babwiwe, kandi ko kubw'urubanza rw'Imana Eva agomba gupfa. Eva amusubiza amuhata kujya kwitunda, kandi amusobanurira ko batazapfa nk'uko inzoka yari yabimubwiye. Bikamubwira amagambo aremereye. Eva yaragiye arya amatunda ya Satani, yari ikinyoma cya Satani, arangije nawe ahinduka nka Satani, ahita ahinduka umubwiriza w'igitangaza, ajya kosha umugabo we. Ibi mubyumve, abo mwiringiye, abo mwashyizeho ibyiringiro, abo bayobozi banyu mwagize nk'Imana, umva bazabagora amagambo ya Satani kandi muzabibona. Nk'uko Eva yabikoze ari Adamu, niko bigiye kugenda. Birasaba ko abantu bose twashyizeho ibyiringiro tubibakuraho. Birasaba ko umuntu wese wumva kubona ko ari igitangaza imbere yawe ateshwa agaciro kubw'ijambo ry'Imana. Umva bavandimwe, biradusaba kwishyira mu biganza by'Imana burundu, koko abamwibwira ko ari bazima hanyuma muzasanga aribo atari bazima. Ibi rero bavandimwe, niba Eva yaracumuye, yarangiza akajya gucumuza umugabo we, hari ubwo umugore wawe niwe muzima utazakukira mu kaga? Hari ubwo umugabo niwe muzima?
biradusaba kuhanga amaso muri Kristo, biradusaba gusanga Yesu tumaramarije, biradusaba kumwiha burundu, biradusaba kugira ngo tumwiyegurire n'ahantu hacu hose. Babwire bavandimwe, biradusaba ko nta kindi twamubangikanya nacyo. Bitabaye bityo, ahantu hose waba warishigaje na hatoya bizagushyira mu kaga. Ndifuza ko nasoma aya magambo kugira ngo dushake ko tuza gupfundikira iki gico cyacu. Benshi babona ko ingaruka zo gucumura kw'ababyeyi bacu ba mbere zirenze urugero ugereranije n'icyaha gito bakoze, maze bagashinja ubwenge n'ubutabera by'Imana ko byakabije guhana umuntu yihanukiriye. Mwebwe amatweze mu nyumve, abantu benshi mu ijuru Satani yashinjije Imana ibyaha, avuga ko ari ingaruka. No mu isi yamaze kugeza ku rwego umuntu ku buryo nawe amuteramo ko Imana ingorane zose hari Imana izitera. Ariko umva amagambo atangaje, nyamara baramutse bagenzuye neza iyi ngingo babona neza ukwibeshya kwabo. Imana yaremye umuntu asa nayo, atarangwamo icyaha. Isi yagombaga guturwamo n'ibiremwa biri munsi y'abamarayika ho hato, ariko kumvira kwabyo kwagombaga kugeragezwa, kuko Imana itari kwemerera isi ko yuzurwamo n'abazacukubiri n'amategeko yayo. Ariko kubw'imbabazi z'Imana zitagira akagero, ntiyahaye Adamu ikigeragezo gikomeye. Ni nayo mpamvu ukoraho kw'icyo yari yarabujijwe kwatumye icyaha cye gikomera cyane. Niba Adamu atarashoboye kwihanganirwa ikigeragezo gito, atarabasha kwihanganira ikigeragezo gito, ntiyari kuzabasha kwihanganira ikirushijeho gukomera igihe yari kuba ahawe inshingano zikomeye. Bavandimwe, niba wishe akategeko gato nk'ibyo ko nirikomeza ribasha, hagiye abantu bajya bavuga ati nyamara abantu bazarenganywa. Abantu benshi bumva ko nta hantu byanyura. Shuti, mu byigisho bishize nabwo ibya Kaini na Abeli, ntabwo Kaini na Abeli nta kindi kintu bapfuye kumwe kazi Imana udatayizi, n'ubu bizasubiraho kandi muraza kuzabibona vuba. Benshi bigisha ko umuntu adahambirwa ku mategeko y'Imana. Inyigisho ireze cyane n'abantu ngo batwawe n'ubuntu, ngo ntabwo umuntu ahambirwa ku mategeko y'Imana, ngo si ngombwa amategeko y'Imana, ngo si ngombwa ubuntu bwa Yesu bwaratuye. Ubuntu bwa Yesu bwarabatuye, ibyo bintu vuga uzabisubiramo. Bwarabatuye ku mategeko y'Imana ku buryo mukora ibyo mushaka. None se ubundi amategeko y'Imana bwo cyaha kiri hehe? Ntumva ubuyobe bwa Satani. Aha barandika ngo bavuga ko bidashoboka ko umuntu akurikiza ibyo yasaba. Iyo biza kuba iby'ukuri, ese ni kuki Adamu yahawe igihano cyo gucumura? Icyaha cy'ababyeyi bacu ba mbere cyazaniye abatuye isi ishavu n'agahinda, kandi hatabo kugira neza n'imbabazi by'Imana. Icyaha cyajyaga kuroha abantu mu kwiheba, ntihakagire abishuka. Ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Ntabwo itegeko ry'Imana rizicwa ngo rireke guhana nk'uko ritaretse gucira urubanza se w'inyokomuntu, nk'uko Adamu yaciyeho urubanza kuko icyaha gitoya yakoze cyo kwica itegeko ry'Imana. Ibwirizwa Imana yamuhaye rito, ni nako umuntu wese ugerageza, oya nshuti, ugerageza ariko akagira n'itegeko rimwe koraho, uwo waba uri we wese, urwego rwose waba uriho, uzahanwa n'Imana. Niyo mpamvu Satani yarigaragambije ageze aho ashyirwa ku mugaragaro. Yesu ahita ahaguruka. N'ubu Mikayeli agiye guhaguruka, niwe ugiye kuza kwirwanira urugamba. Nta bufasha bw'umuntu akeneye kuko ari hagije. Haleluya. Abandi amagambo kuri page 46 araremereye cyane. Umurimo wa Edeni wagumye ku isi igihe kirekire cyane nyuma yaho umuntu yabujijwe kongera kunyura mu tuyira twayo duteye ubwuzu. Nshimye Imana ko ari amagambo nabemereye ngize Imana reka nyishyure mbereka ko Edeni ntabwo yari isi. Nanayavuzeho ubwo tugiye no gupfundikiriraho. Ntabwo Edeni yari isi, Edeni bwari ubuturo bw'Imana, Imana yabagamo. Ni nayo mpamvu nababwiye ko Imana yaremye isi nziza, birangira icyo ngo Edeni reza nitereka mu isi. Rero Imana kuko umuntu yamaze kugoma cyane, igihe cy'umwuzure Imana yongeye ifata yango Edeni ijyana aho yayikuye. Reka ubwira amagambo atangaje, ingobyi Edeni tuzayisubizwa ryari? Uyu munsi. Haleluya. Uyu munsi Imana irimo iraha abantu ingobyi Edeni, kongera kuba amahirwe yo kongera kubana nayo mu ngobyi Edeni, ariko ni mu buryo bw'umwuka, ariko no mu buryo bw'umubiri bwo tuzayibona. Haleluya. Umurimo wa Edeni wagumye ku isi igihe kirekire cyane nyuma y'aho umuntu yabujijwe kongera kunyura mu tuyira twayo duteye ubwuzu. Umuntu wacumuye yemerewe kuzajya yitegereza gusa aho yahoze atujwe, ariko amarembo yaho yararinzwe n'abamarayika. Aho abakerubi bari ku irembo rya paradizo hagaragaraga ikuzo ry'Imana,
aho ni Adamu n'urubyaro rwe bazaga kuramiriza Imana, bazaga kuri ubwo buturo bwera kuharamiriza Imana. Niho kandi bavugururiye indahiro zabo zo kumvira itegeko, bagomeye bigatuma bacibwa muri Edeni. Igihe ibicumuro byuzuraga ku isi kandi ubwo ubugome bw'abantu bwatumaga barimburwa n'umwuzure, ukuboko k'Uwiteka kwari kwarashyize Edeni niko kwayikuye ku isi. Haleluya. Ukuboko k'Uwiteka ko kwazanye ngo byedere ukayiteka ku isi niko kongeye kurayihakura. Abantu benshi bajya bagira ngo Edeni yararimbutse cyangwa bakajya bibeshya ko Edeni ari isi. Ntabwo ari byo. Edeni ni ubuturo bw'Imana isezeranye abantu bagomba guhura nayo, nibwo buturo bwa mbere bw'Imana Imana yubatse mu isi. Niyo mpamvu Satani akoze ibishoboka byose kugira ngo amurwanye, kandi akora ibishoboka byose kugira ngo arebe ko yakuraho umuntu, bityo icyo Imana ari igambiriye cyo mu ijuru agisibanganya. Ariko ndashima Yesu ko nubwo ubwo buturo bwera bugwanyije gute, uyu munsi wa none Imana igiye kwandika ubwo buturo bwera mu mitima y'abana bayo, kandi bizasoza batsinze. Barandika ngo ariko ku iherezo ubwo ibintu byose bizahindurwa bishya, ubwo hazaho ijuru rishya n'isi nshya, Edeni nayo nibwo izagarurwa irimbishijwe biruti ya mbere. Haleluya. Niyo mpamvu usomye muri Bibiliya ngo urusengero rwa kabiri ruzarusha urwa mbere ubwiza, kuko Yesu niwe agomba gutaha urusengero rwa kabiri, ariko urwa mbere Imana yari yarutashye ku mugaragaro ku gihe cya Salomo, ariko urwa kabiri Imana iziyiziramo. Niyo mpamvu Edeni ya kabiri izaburusha iya kangahe? Izabirusha iya mbere kuba nziza. Bavandimwe, Imana irifuza kuduha gukiranuka gukomeye cyane, irifuza kuduhindura abantu bakomeye cyane, koko irashaka ko Edeni ya kabiri izabirusha iya mbere kuba nziza. Nitwe bantu turi mu kinyejana cy'amateka asoza isi, ni natwe Imana igomba kutugera ku rugero yifuza gukorera mu muntu rwose tugasa nayo. Bavandimwe, nubwo umuntu yishe amategeko abitukije kuri se w'ibinyoma, Imana irifuza kujya kudusubizamo ibyiringiro kandi kongera katwubaka tugasa nayo. Nuko rero amagambo asorezaho, nuko rero abakomeza amategeko y'Imana bazahabwa imbaraga zo kudapfa nibegera igiti cy'ubugingo. Haleluya. Abakomeza amategeko y'Imana bazaba kudapfa, kandi ibihe n'ibihe abazatura muri iyo si izira icyaha bazabona muri ubwo busitani bunejeje umusogongero w'imirimo y'Imana yo kurema izira amakemwa itigeze kugerwamo n'umuvumo w'icyaha. Bibonera ko isi yose yari kumera iyo umuntu aza kuzuza umugambi utangaje w'umurimo. Bavandimwe, guhishurwa kwa Kristo mu isezerano rya kera, tubonye ko ubugome bwa Satani bwo kurwanya Imana ariko yifashishije amategeko, n'ubundi yabuze mu itangiriro ikinyoma cyo kudapfa, yigisha abantu kugomera amategeko y'Imana, anabashyiramo ikindi kinyoma cy'uko umunsi banayagomeye batazanapfa. Niyo mpamvu muri iki kinyoma yatangije mu itangiriro ikibwirizwa cye cya mbere cyukoje isi yose. Abantu bose basigaye bameze ngo ntibemera ko umuntu yapfuye. Hari abantu rwose gusuruka mu muntu habaye ikinyamasaka, kandi ari abakirisitu ngo bafite ukuntu bizera ko abazimu ngo bazabatera. Ibyo bintu ni Satani yaremye mu mitwe y'abantu, ku buryo uyu munsi none abantu basenga batagatifu n'abapfuye n'imyuka mibi. Bavandimwe, ibi ni imyoma Satani atagire mu itangiriro. Hari ukuntu bavuga ngo ni iby'abakera, ntabwo ari iby'abakera, ni ibyo biva kuri se w'ibinyoma Satani. Kandi uko yatangije kugira ngo abantu batangire bige gusenga imana z'ikuzimu, bige gusenga imana zo mu bihome, no mugambi we yabitangije mu itangiriro sho Adamu na Eva, kugira ngo abantu batangire bakure ibyiringiro byabo ku Mana, babishyire ku byumviro bya Satani. Iyo usomye muri Ezekiyeli 18 kugira ngo dushake umusozo neza, umurongo wa 24 ngiye gusoreza, baranditse ngo ariko umunyabyaha nahindukira akava mu byaha bye byose yakoze. Haleluya. Ariko umunyabyaha nahindukira akava mu byaha bye byose yakoze, agakomeza amategeko yanjye yose kandi agakora ibitunganye bihwanye n'amategeko, ni ukuri azabaho ntabwo azapfa. Haleluya. Azabaho ntabwo azapfa. Ibyaha bye byose yakoze nta na kimwe kizamubarwaho, azabeshwaho nuko yabaye umukiranutsi. Haleluya. Azabeshwaho nuko yabaye umukiranutsi, kuko kubera iki? Nuko tumenye ko azaba yarakurikije amategeko y'Imana, ahandi azava mu byaha, uwo ntabwo azigera apfa. Ikindi azabeshwaho n'iki? Azabeshwaho no kwizera, azabeshwaho nuko yabaye umukiranutsi. Muragira ngo nishimira ko umunyabyaha apfa? Oya, ni kuwiteka abaza. Ikiruta si uko yahindukira akava mu nzira ye mbi akabaho. Bavandimwe, gushubokwa na Kristo mu isezerano rya kera n'irihe niyo nsanganyamatsiko. Ndasabira buri muntu kugumya gukurikira ibyigisho. Tubone ko umugambi wa Satani mu itangiriro nuko yafashe icyemezo cyo kugira ngo amabwiriza Imana yahaye umuntu
aya siri bande umugambi wa Satani mbere na mbere tubonye ko ari wabaye nyirabayazana mu kwanga amategeko y'Imana kugeza amagingo aya. Satani ibintu byose niwe ugomba kubigerekaho kuko niwe nyirabayazana w'ikibi. Ese waba ucumura biciye ku muntu runaka ntumurenganye, ni Satani bitera. Ese waba ucumura biciye kuri pastor wawe ntumurenganye, Satani bitera. Ese waba hari umuntu ujya kwigisha akwigisha ibintu bibi ntumurenganye, ni abadayimoni. Imana irifuza kukugirira neza kandi Imana irifuza kugusabira kwigishiriza. Reka wowe nanjye Imana itugirire neza. Amahirwe duha, amahirwe yatugiriye agumye kutwamatanisha nayo, bituma turushaho kuyegera, bituma turushaho kugira ibyiringiro, maze uko Yesu ajya kugaruka azasaga twaragendanye n'ubushake bwe. Amategeko yanditswe mu mibereho yacu nibyo gusabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen. Mureke dusenga Imana. Uwera wa Isiraheli niwe gupfukamirwa uhabwa icyubahiro, niwe gusobanura iyi nama y'agakiza kugira ngo umuntu amenye ubugome bw'umwanzi. Umwanzi ntiyifuza ko tumenya ukuri, iteka ryose baradushyira mu ruhirahiro kugira ngo tuzarimbuke. Mwami, aya magambo turimo twiga uyasobanuze ubuntu bwawe, kandi Mwuka Wera asure buri muntu wese kugira ngo amwigishe kubyumvaho kumvirwa, adushyire mu murongo muzima. Aya mategeko isi yanze uyandike mu mitima yacu twebwe kuko turayakeneye. Uduhindura umudendezo mu izina rya Yesu. Amen.